director wa gereza ya Gicumbi yakubiswe n'abagororwa baje gushaka ibitemewe harimo n'ibisindisha. Ibyo bintu abafungwa baramukubise kuri headquarters cyangwa ku buyobozi bukuru bumutumaho buramufunga mu buryo bwa discipline. Nta perereza ririmo gukorwa ryo kwibaza ngo kuki abacungagereza bari kumwe nawe babonye abafungwa bamwatatse bo bakisohokera. Niki kirimo kuba mu magereza? Ngewe Scovia rero urabona ngiye narimbazaniye amakuru. Singuru rukwavu bene maguru. Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca ukubiri n'indwara za hato na hato. Egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihangayiko ituruka kuri stress cyangwa imirire mibi. Mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura, detoxification ikura imyanda mu maraso, hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije ikanasohora imyanda mu mubiri, aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero, ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane. Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande rw'ahahoze gare ya Kaki, ahorohe buri wese kuhagera. Hagamijwe ariko korohereza abatuye intara y'amajyepfo n'iy'uburengerazuba. Ijabo Life Center yabafungura ishami mu marembo ya gare ya Muhanga mu nyubako imwe na MTN ndetse na Sonarwa. Wanahamagara kuri 0 7 8 37 30. Amagara mazima, igisobanuro cy'iterambere rirambye. Reka ngushimire gukurikira ibiganiro kuri Mutesi Scovia ku bitekerezo bye. Waramutse neza Scovia. Haramutse aho ndaha imbere yawe. Uri imbere yanjye. Ujya ngo wamfashe mateko. Asko ntayombi ngira. Ariko hari umuntu nabonye akwiye kujya nko muri ane. Abiri nabonye ntayo. Yewe mwihorere mwihorere Scovia. Mwihora ataza guhura n'ibiri kubera muri ingingo tugiye kuvugaho. Atazahura nabyo. Oya ibi ntibikaga ubundi ngewe nemera ko gufunga umuntu ntabwo ari igisobanuro cyo gukemura ikibazo gihari, ariko umuntu ni guhosha, ariko niba iby'umuntu guhosha tension byari bibi. Oya mu by'umuntu akora niba atabishoboye mubwira sohoke bikora abandi. Ehe kutabishobora ni kimwe no gusiga ubishwanya. Hari ibyo yashwanyaguje hagomba kuba uburyo bwo kubisubiranya. Niba ari amafaranga yangije tugomba kuyakuramo yatunziwe. Ibyo rero birasaba umucamanza. Ariko uyu mucamanza ntabwo ari igisobanuro cyo kohereza muri gereza. Wenda wabwiye ko umucamanza ari ingufuri. Scovia witonde, hari akantu ejo bundi kabaye katwereka neza yuko ushobora gukurikirana umuntu utamufunze rimwe na rimwe akagucika akakunyura mu myanya y'intoki. Ntabwo abayobozi bamwe rura ntitwabafashe bageze ku kibuga. Ariko bari bagiye mu mahugurwa yaragenewe abatekinisiye ntibari batorotse. Ayinyaye ibyo basize bakoze. Oya nta wabakurikiranaga bira bari basanzwe babikora kandi nta kibazo. Ejo twumva se ngo twakamukurikiranye. Ahubwo muvuze ibyo mwamenye amakuru. Umuntu witwa Maneko w'umujyi Kabayiza yabaye umwere nk'uko ureba uru rupapuro. Ikinyange. Kandi bose ari mu makimbirane mu mutima we. Ariko icyo ntiha bose yaragamije n'abamukoresheje byari ugutuma Kabayiza ava ku kazi kandi yavuyeho. Harimo akantu kagukoreshwa se. Ni nka byari nababwiraga ngo bano bajeni bakora imibonano mpuzabitsina bajye bavuga bati ngiye nkora imibonano mpuzabitsina dukoresheje agakingirizo. Dukoresheje pe. Niba hari n'ubutumwa bwihariye bazi kudukoresha neza mufite mumpa makuru ugiye nyabahera abantu. Minisante n'abandi nimumpa makuru mbabwire ukuntu mumbwire naho turi mparangira abantu kuko aba bantu bazapfa kandi nibo bakiriye banjye cyane. Twihuta ngayo nguko. Nabonye hari amakuru dufitiye mu bintu bya gereza Gicumbi ibintu bibi. Buretse. Muri gereza none aha tuvugana. Ndagira ngo twumve abacungagereza bafunzwe harimo babandi nyine turahera ku birubavu. Kayumba Inosa, Jean de Dieu Baziga, CSP Gahungu, YIP Gapira Inosa, Inosa Nteziyaremye, Nahimana niba ari Patrick Arias ibyo bya Arias Kambireke bikora Imana, Uwayezu Auguste, Hodari James, aba barafunze muri gereza uyu munsi mu maboko ya Ribu. Irubavu ariko bafunzwe n'ubushinjacyaha kubera ko baregeye urukiko. Murabyibuka urubanza twararukurikiye, bagombaga gusomerwa ejo 9:00. Uru rubanza rurasubikwa, ruzasomwa ku itariki 18, bizaba ari ku wa mbere.
cyangwa umuti washize mu nkunga wandikagurwa CSP David Kamwe igituma aje kuvuga kuri uru rubanza niki tukarugira ingingo y'umunsi hari ibintu birimo kuba yego hari ibintu birimo kuba mu magereza inzego ntago zizi kirimo kuba harimo kuba ikintu kidasanzwe mu magereza kandi bura hari ikintu abantu batazi urangaye abafungwa ntubiteho ntiwite kubyo bakora kuko muri gereza ni nko mu gihugu runaka kuko haba hari abantu biki bingeri zose ba profesa aba bayiho ba ministre abanyapolitiki aba technicien abaganga ba engineer mu gihugu bameze abajura inyangamugayo buri muri gereza hari abantu bafungwa ari inyangamugayo cyane akaba yananiwe kwisona imbere y'umucamanza barimo byose ubundi abantu bose uzi mu gihugu aho utuye nibo baba mu magereza y'icyo gihugu narabari ikindi gihugu ikindi gihugu kiri mu kindi urangaye rero kiriya gihugu kitwa abafungwa cyatera kudeta abacungagereza niyo mpamvu akenshi batabana nabo ngo kuba kunari materi na animatrice ubu mfite amakuru yuko hari abacungagereza bubakiwe amazu n'abafungwa uwo muntu wamurindute abacungagereza bubakiwe amazu n'abafungwa aho muzabo se kuzubaka zari kibazo apana inzu zo kubaka zo kuba muzazindi z'abafungwa bubakira abantu akamuha amafaranga amubwira ati wowe utuye imageragere umugore wanjye ari hanze cyangwa umugabo wanjye muzavugana yuba akubakira inzu yawe ikamunye yo kubamo hanyuma ujye ufata neza muri gereza se cyo bisobanura eh imyaka 25 bari myinshi umuntu azamara hari agomba kuba afite umuntu ubundi yo wabaye umutware kuba udafite ubutwara biragora uwo yubakiye inzu uribaza ngo amugira ate hari umutoni amutwara ate ko niyo bavuze ngo gereza irahiye aho kugira ngo ashake kizimya mwoto yiruka ajya gusohora umutware waba ari umuvunyi nk'abandi musomera ayo mazina yandi nguhaye nkubwira ikirimo kuba rero ubutumwa buragira buti director wa gereza ya Gicumbi witwa CPSP ni SP Emmanuel Nkusi ibyo bintu bya Nkusi nari nabimenye noneho ndababwamagara umuntu ambwa nti binsobanurire neza ati yakubiswe n'abagororwa binjiye muri gereza bari binjiye mu baje gushaka ibitemewe harimo n'ibisindisha ukiraho reka tusome inyandiko nk'abasoma bibiliya impamvu imwe ikomeye ituma uyu munsi Kayumba yitwa umuntu mubi mu magereza yose ntigeze yemera ko ibyo bintu byinjira akubundi wa mugana ubwo byinjira bite ndagira ngo mwumve ntigeze yemera ko byinjira uyu mugabo waruvuze ngo yitwa nde umuyobozi w'iyo gereza SP Emmanuel Nkusi yinjiye muri gereza yamenye ko harimo inzoga n'ibindi bikorwa bitandukanye abantu barimo kunywa inzoga zavuye he ziva hanze muri gereza ntugira ngo nibya bindi biyengera oya harimo inzoga nyanzoga zazindi zifundi ariko ngo hari hashize iminsi abayobozi bamuhiga abayobozi ba gereza bamwe mu bayobozi ba staff ba iyo gereza yoba oya harya ibiro by'abayobozi ba gereza bikorera ikorera he hani Kanombe oya igahanga ganga uzamukujya kicukiro munsi y'umuhanda gutyo ururenze kwa gitwaza kwanda korega ishono eh service niwigira ibiro cyangwa ariko yari mutsenya ngo yagiye mu rubirizi niho nakubwira yego njya mbona imodoka zabo harimo abantu basa nkaho nawe bashaka kumujyanana n'aba bandi batwaye gufunga irubafu ariko we basanga ataragiyeyo babura uko bamushyiraho batangira kurega ngo mu bikoresha abafungwa bakoresha ngo hari imbaho zabuze imbaho ziragarutse sazindi zakabuye ariko bashakishije imbaho basanga ziri mu kigo abafungwa barazifite bafite ibyo bazikoresha barazikoresha ibikoresho bisanzwe kuko bakora imyuga biri babura icyo bamurega hinjiyemo inzoga rero arinjiye abaza ati ni gute inzoga zinjiye ndagira ngo nkumenyeshe ko ibyo bibaye mu gihe uwarushi uwayoboraga iyi gereza bamujyanye urubavu kumufunga ni umwe mu bantu bakoze bakorera igisenyi umuco wa Kayumba wo kuvuga ko ibitemewe bitinjira nawe yari yarawumanukanye mbese gukoma mu nkokora icyo gishene cy'ibi business bari barakimanukanye baraye bamufunze business irinjira
uwo musimbuye nayo kuko bari bamaranye igihe aravuga ati ibintu simbyemera arinjira ati ibi bintu bigombe bisohoke yamenye amakuru ari we nkusu uyu nguru nkusu rero yinjiye muri gereza ari kumwe n'abacungagereza nk'umuyobozi umva muri operasiyo nk'umuyobozi ahageze abafungwa baramukubita abandi bafungwa batemera ibyo bafungwa bakora nibo bakijije uyu mugabo ari kumbago ngo kandi arafunze ngo byamuviremo gukomereka ikirenge no kugeza ubu sima n'imbago aracyabifite none ibyo ntabwo bihagije sa tega matwi nyumve hano ibyo bintu abafungwa baramukubise afite imbago kuri headquarters cyangwa ku buyobozi bukuru bumutumaho buramufunga mu buryo bwa discipline ngo kuki atagenzuye bikarinda byinjira nta perereza ririmo gukorwa ryo kwibaza ngo kuki abacungagereza bari kumwe nawe babonye abafungwa bamwatatse bo bakisohokera ibyo ngiyo ntibajye kurwana ku muyobozi nk'abari bamurinze cyangwa bakorana nawe umuri umupo umucungagereza uri hejuru ntabone ko gukubita umuyobozi bitangiye bishobora no kumwica hashobora kuvamo kumwica ngo azarase hejuru abafungwa batatane agategerezwa akakizwa na bamwe mu bafungwa bari aho batemera ibyo abafungwa bagenzi babo bakora uwo mufungo utinyuka gukubita umuyobozi wa mufungo ukatiye burundu wisha abantu wibye wisha umugore we wateye icyuma wakoze ibyaha byose tuzo abafungwa bariyo bakoze niwe mutanga buhamya mu gufungisha itsinda ry'abagabo bangana kuriya irubavu abakishije uyu muyobozi w'ubu bamerewe bate aho bafungiye ejo mu gitondo uwamusigariyeho bazamufungira ko hari umufungo wapfuye kuko abakishije uyu muyobozi kandi gahunda yari ukumuhitana bagenze babo barabica bamara kubica biritirwa umuyobozi kibabaho noneho njye icyo nibaza abacungagereza bari binjiranyemo nawe basohotse kuki hakubiswa umuntu umwe kuko bahera gukubita abacungagereza babahoho babinjiriyemo babakubita bose kuki bakubise umuyobozi abato bakabareka kujya bagere ku muyobozi saho ubwo abarinze bari bamurinze iki katuvuge ko batagiye bamushese niyo mpamvu nyine ngomba kureba ngo ni uruhe rudodo ruri hano aba bantu buririyeho kugeza ubu aho bakubita umuyobozi abafungwa bakubise umuyobozi abacungagereza barisohokera baravuga bata ha bizitwa ko twarimo natwe tugasohoka twiruka ariko ugiye kubireba na kamashu bari bateze umuyobozi we yagombaga kugwa muri gereza mushobora kumbaza ngo umuyobozi w'amagereza iperereza yakoze uyu munsi bituma bareba aho abafungwa batimuka gukubita umuyobozi ryakozwe kuri aba bacungagereza bashese umuyobozi bakamusigama kubitwa n'imfungwa ahubwo barenze wa mugabo baramufunga kubera ko bashatse kumufungira imbaho basanga izimufata none ubu bamufunze ngo mu buryo bwa discipline uzikiri bukurikireho baramwirukana kubera ko mubanze murebe niki kirimo kuba mu magereza ninde muntu badashaka muri gereza nuko ribimeze bite uri witambitse igishene wowe rera aragenda komeza usomere igika gikurikiye hepfo urangije icyo ngo IP Emmanuel uwo nkusi nyine ibyo nabivuze soma hepfo hepfo igikubikurikiyeho munsi ya IP Emmanuel uretse zana hano nkwereke aha nsomera ya IP Emmanuel uwo ntabwo ari wa wundi wa gereza ya Gicumbi yego IP Emmanuel mukomeza hari na EAP Fabrice na S cyangwa se Sergeant Mupendo bafunguye kuri station ya Ribu bafungiye kuri station ya Ribu Kimihurura ngo babahaye mission ntibayijyamo barayisinyisha kuri za gereza batagiye mu kazi none icyo ndimo nshaka kubaza so urumva batakurikiranwa nyine cyose icyacyo ikomeye ikibazo cya mbere tugomba kubaza babahaye misiyo y'akazi cyangwa bahaye misiyo itari ikwiye urumva ibagwa misiyo kuko ugiye mu kazi hariho impamvu uzi iyi misiyo izarangira ibaye nk'iyakabuye iyakabuye ntabwo umushinjacyaha yahagaze ku maguru abiri yirengagije ko mu nshingano afite harimo no gushinjura akavuga ngo Gicumbi yemera ko uyu mugabo ataharaye bazana amanege akavuga ati yaraharaye n'ikimenyimenyi njyewe nk'umuntu wari ubonye afande namwitayeho ngo abakozi batamuha serivisi mbi hatagira uwacikwa wenda agatanga serivisi mbi mbyitaho abashyitsi b'imena
umugabo yaraharaye asobanura inzira y'icyumba ajyamo isa niyo kabuye yasobanuriye umushinjacyaha ariko umushinjacyaha yari yagiye kukimurega niki niko cyabaye uzi kirimo kuba aba bose bagomba kuva mu kazi nubwo batahamwe n'icyaha ndagira ngo murebe ikintu cy'iswe operasiyo yitwa kurega umuntu ntacyo umurega ukamukura mu kazi iyo operasiyo se ni umushinjacyaha wiri inyuma ni urwego rw'amagereza umushinjacyaha buriya umushinjacyaha we nawe si urabona ya modoka iyori bitaka katipira niko bayita katapira iyori rya iri ya modoka tubona iterura ibintu biremereye ariko ntabwo ari iterura buryo wicaye shoferi uri hariyo ukandaga ni urimo guterura umushinjacyaha rero we bamugize katapira araterura mena ariko ninde ufite buto uwo nguwo urabona ngiye nk'umunyamakuru mfite amakuru yo kunzira ariko abazi kureba yo mu nzu muturebere ninde ufite buto abahagaze barebaho hejuru muri katapira n'ubundi we niba turebere abahagaze mwe muri kuminara ni muturebere ninde shoferi uri muri katapira abo bantu nabo komeza hepfo harimo noneho kugira ngo umenye ko hari undi muyobozi ngo ni ACP Alex Bahizi Kimenyi n'abagenzi be babiri abo nabo uwo Kimenyi mu kwezi kwa kabiri yarahagaritswe bamuhagarika ku kazi hanyuma umunyamategeko wa RCS hari niko babyita niko bakita RCS Rwanda Correction Service ariko ngo hajemo amagoro asize ko babigorora nyine yandikiye komiseri w'amagereza aramubwira ati nyakubahwa muyobozi uyu muyobozi mwahagaritse mu kazi nta kintu mu murega gifatika bityo rero naramuka tureze mu rukiko tuzatanga indishyi itagira uko ingana kandi azasubizwa mu kazi bityo ndabagira inama nk'umunyamategeko asubira mu kazi umwe mu bayobozi bari aho begeranye na komiseri cyangwa komiseri muri icyo gikundi cy'abayobozi bakuru umwe aravuga ati nshibwe iry'ibumoso cyangwa ndakabura ubwanwa ntabwo agaruka bati niyicare hari uko bizahenda kose ntago azava kuri konti yanjye icyahenda kose leta izamwishyura ariko ntago agaruka kubera icyo atagaruka nta gisobanuro abakora neza nta mwanya bafite se biravuga iki rero mubanze murebe hano tubonye babiri bari kumwe n'uyu sepe sibyo turebye ba bandi batatu bari muri gereza turebye wa wundi deregiteri bakubise batatu bane barindwi sibyo biyongera kuri ba bandi ngo batandatu nabo cyangwa barindwi bari mu nkiko abantu n'abantu 14 ibyo bintu ntago birimo gutungurana mubongere kubasezeye mu buryo bwihuse mu minsi yashize abantu bose bakavuga ati ntaho butera tuzajya n'ahandi ati teganya gihe twarisomye twe dusomye iteganya gihe tujyanye imifitaka tujyanye inkweto z'imvura hanyuma bakiyambitse kamambiri batizera ibyo metewe ivuga amazi arabatwara niyo mpamvu bari kuri ribo inzego zize kureba harimo harabiki ntivuze ko haba hatari murimo gukora icyaha bakwiye no kumukurikirana ariko uyu muntu utwaye katapiro arebe mu bya yora tayoramo ari harimo ibitaka ashobora kuba yora koko bikwiye kuvaho ariko ashobora no kuba yorama amabuye yari bwubake ibikuta byagereza bigakomera ngewe Scovia rero urabona ngiye narimbazaniye amakuru singuru rukwavu bene maguru ibyo nibyo nzi nk'umunyamakuru wowe utari umunyamakuru ushaka gukora iperereza ryimbitse inzego zitandukanye mukwiye gukurikirana muri gereza harimo harabiki ubusanzwe gye wundi urandi nk'icyapa icyapa gihagaze hariya hakurya kuri Nyabarongo cyanditseho ngo City Kigali kikandika murakaza neza mu majyepfo ntabwo kiragerayo byose biba hari biba hahandi nakwita ngo ni mu mpaka w'ibyo bigo w'ibyo bice byombi ariko nta kiragera i Kigali sha ariko nicyo kituyobora i Kigali nge rero ntabwo nzaha amakuru avu ariko mbabwiye dore urukwavu bene maguru none se ubuyobozi bwa gereza se bwaba buri kububyungukiramo cyangwa n'abantu babyungukiramo aho ngaho ntushaka kubizana ndabikizungereza ariko byanga bikunda iyo business irimo kuba ucuruza intwaro wakwibaza ngo intwaro ntizirasa zica abantu ariko iyo urimo zicuruza byanga bikunda haba harimo wunguka nubwo zizica muri uyu mukino rero usa nk'uwo kwihishanya byanga bikunda harimo uhiga abandi baze kurebamo ndatashye singiye se ibi byose bigiye guhenda leta
birahenda leta kubera ko abanyamakosa bo baricaye baremye imbaraga zo guhangana n'abari ku kazi wowe ukaburahura uvuga uti umufungo agomba kurya saa mbiri agomba nka kwa kundi wa undi wazaga akavuga ati twatanze isoko byihuta ntabwo twari buraza abafunga ubusa cyane uriya muntu usibye wenda kumubwira tubutaha mujye mushyiramo reserve ku buryo bitazazana izingaruka ariko nta wamugaye ko yafashe isoko ryihuta ngo agaburire abantu kurusha uwari bubaraza ubusa icyumweru abantu bagapfa bari abantu nubwo bari muri gereza n'abacu ni nayo mpamvu muri gereza hakwiye kuba ubuzima bwiza urumva ngo umuperezida umwe yagiye ku kigo cy'ishuri wahageze abona ukuntu bagaburira abana ibyo kurya byinshi ati mugabanye rasiyo ibyo kurya ni byinshi baragiye bukiyasura na gereza ageze harayireba ati iyi gereza hariya mushyire makuka hano abantu bajye babona akayaga bati nibyo ati mwongere n'ibyo kurya ati vayise ati nyakubahwa perezida aturagabanya ibyo kurya by'abana dutezemo akamaro k'ejo none wongere iby'inkozi z'amabi zifunze atumva ubwenge buke none se ubu nzava ku buperezida njya kwiga muri primaire cyangwa najya muri gereza asoma iteganyagihe aravuga ati umuyaga urahuri kuri umuvuduko wa metero enye kugeza kuri gatandatu mu rukerera niruka izingana gute rero nimwumva tuvuga ibi gereza ikwiye gukomeza imeze neza mwebwe murimo gutuma abantu bari muri gereza babaho nabi ntabwo murimo kubahima ntabwo muri gusubira ibwana ntabwo muzajya kwiga muri primaire uko byagenda kose no muri secondaire na kaminuza bamwe ntimuzajyayo ushobora kuba ariyo nzu ya nyuma wacamo ushobora kuyobora cyangwa kuyoborerwamo bityo rero ni byiza ko abafungwa bagomba kugira ubuzima bwiza ariko buzaba bwiza bute abahakorera bari muri nzima nk'abakozi ba leta barinze abakoze ibyaha ariko aba bantu bashaka ko bababanira neza ngo bazagaruke mu buzima niba ubwira abafungwa ngo bakubite umuyobozi bakamukubita ndagira ngo mbabwire ngo sorry ko ngiye gutanga urugero mvuga ku bantu ariko kandi rugereranye ku nyamaswa iyi imbwa wayimenyereje kwishumuriza abantu ikabarya ikamenya ko kurya abantu bisanzwe hari igihe urangarika kurira umwana waje w'umushyitsi itarizi ko ari uwo muri urwo rugo kandi agapfa ingaruka ukavuga ngo imbwa yaguhemukiye kurira umwana ariko wayimenyereje gufata abantu wowe ushobora kuba uzi ngo wafunga ubwira ngo nibakubita umucungagereza bakubita umuyobozi wa gereza bamumugaze ukaba wumva ari ibintu byoroshye hari umunsi ushobora kuzira nawe haje ukora nk'ibyo ukora akavuga ati mu munkubitira ukagwa muri gereza ati tukwereke uko twakubita uyu urumva agatoki kamenyereye gukomba gahora gahina ntabwo ari uko bima kandi uriya muntu aravuga ati niba gukubita umuyobozi runaka ibyo bizaduha agahenge katumukubita ubundi se turaramira iki hano ubundi turi mu ngabo niba uwatuza arakwizanira za waragiye ngo tumwe batubwiye ngo tumukubite ubundi wamukubita ko waragiye na gasomye n'iyi imvura yabigwa niyo izuba ryaba riva njyewe ntiyama ubwo wa mugabo nababwiraga ngo yabonye abanzu ibanziriza ya nyuma ndimo ubundi hari ahantu twese utavuga ngo ntiwajya ubizi cyangwa utabizi witwararitse cyangwa utitwararitse bakurenganyije cyangwa waguye mu ikosa utazi cyangwa wagambiriye ni kuri gereza nk'ukuntu wavuga uti sinzajya kwirimbi uko wakomera kose baragushyingura uko wakomera kose bagufunga niyo batabona umurambo wawe bazakuririra bashyurura tuzakora ururabo dushyira ahantu ngayo nguko nibyo rero ni amakuru y'ingenzi nababwiraga sinihitiraga gahunda y'igorora subu irimo barimo kugororwa sinihitiraga ugende kuri ibyo bintu ubwo abantu bari kugororwa cyangwa n'abayobozi bari kugororwa niba abafungu babwira ngo kubita umuntu bakamukubita uragaruka ukababwira uti mwige kuba abantu bazima mwaguye mu cyaha mwagunze amategeko ariko mukwiye kuba bazima nk'abazasubira muri sosiyete ati mwebwe ati suriya biriya byavuga ejo se wari wabwiye shefu wacu ngo tuze gukubita runaka nawe nuko utaraza ariko nawe ukwiye kubana natwe byaba nini nabyutse mvuga nkavuga ngo ni kubera iki gihe cyose iyo bagiye gutegura amanyanga bakubona nk'umwizerwa uzabafasha mu manyanga kuba umwizerwa ku manyanga biragatabwa aho igihugu kitabona urumuri pe twakwereka tuyigendere
ibuka makuru nayo niba arayo warufite oya naya naya abumva ari make bongereho yawo sanga arabigeze kujya muri katapira avuga ati twaturamuze ni runaka oya abigeze kumufasha gukingura katapira muramuze umuntu uciye kuri katapira ninde ishyiramo igitoro urumva ukurikije uko imibereho y'abafungwa uko imyaka ihita leta y'u Rwanda yishyira ku buzima kuvuga ngo umuntu uriyo agomba kuza atari umuntu wamugaye agomba kuza atari umuntu w'ikihebe agomba atari umuntu uje kuza nubwo ari muri gereza ariko babihaye n'inyito ngo yitwa igororero kugira ngo bagorore umuntu azagaruka ari umuntu nawe ufite icyo yakimara wakwimarira akamarira n'igihugu rega kugufunga siko gupfa oya rega ushobora kugwa mu ikosa wagambiriye cyangwa wagonze mu buryo butunguranye ubuse nk'umuntu iyo bamufunze ngo yagonze umuntu akamwica hari umuntu uko arashaka kwica umuntu atanaza yahera kubahereho mu gitondo cyangwa bivuze ngo rero hariya wajyayo ni nayo mpamvu leta ihubaka ikavuga barabona amazi barabona imiti harimo centre de sante hari uburyo bwa transfer ku bitaro ikahubaka ariko umuntu akaza kubwa inyungu ze zingana n'uko igifu cyo kingana akarimbura ibintu byose abantu bose babiri babona ngo birasanzwe ngo biri mu nshingano oya ntabwo twivanga mu nshingano z'abandi ariko namara kubizambye bizivanga muzawe uriya muntu wica inshingano afite namara kuzizambya zikarenga urugero zizaza zivange muzanjye nta kumukumira kandi kumukumira bitagikunda ni nk'amazi utahaye inzira iyo yayihaye ntabwo uwo mwanya wayahagarika bisaba ngo ejo imvura izahite wubake rigori ariko y'amazi aba yashenye ibyo yashenye numvise ariko ngo abakiri rebero n'imihanda yubakwa abaturage pfiriye ngo niba ari mu mudugudu wa Kigogo niba ari giki amazi ngo arabatwara kandi bayoherejwe n'abakire mutsinze Antoine ntazatubwiye ko atabize harara hagenda ashokori no hatuye akwenda hasi hepfa amazi arengera ashobora kuba atazi gusa telesifor wenda noneho yazahamenye nyakubahwa dogiteri Jimmy ariya mazi arimo aratwara rubande pfo farasitara gicu kubera imihanda na RTDA nyakubahwa minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu abaturage bawe bagiye kujya muri Nyabarongo baziza amazi ava mu nzu z'abakungu tabara rero saba kungu ntago bazi gufata amazi ubundi hejuru bagomba ariko kuba utayafasha kuye kuba bibaswa ubwo rero ntawe ubimubaza barayohereza kwa Scovia Scovia birirwe neza aho mubeho bavandimwe ndabashimiye